Yego ndagusuje kandi nguhaye ikaze hano kuri NGS Empire. Niba ari ubwa mbere tubanye kanda subscribe, ukande like, ukore share ndetse na comment. So ngiye kukwereka uburyo ushobora kuza kwireberamo amanota, kuko uburyo bwa mbere abantu bari barimo bakoresha bwagize ikibazo, buza kwanga, hazamo ibibazo bigiye bitandukanye. Aho abantu bari kujyamo bakabasaba username ndetse na password, kandi ibyo ngibyo hariyo bagusabye username and password biriya bikoreshwa n'umuyobozi w'ikigo wenyine, wowe ntacyo wabikoraho. Ariko ngiye kukwereka uburyo uri bukoreshe bwa kabiri buri bukunde bugatuma uza kwibonera amanota yawe cyangwa se undi muntu ushaka gufasha. Icya mbere uraza muri Chrome yawe, cyangwa se akubakoresha Google murakoresha Google, ariko nkanjye nkoresha Chrome. Then ndaza nkande muri Chrome nyifungure, ndaza kugera ahantu hameze gutya. Iyo ufunguye Chrome ugera ahantu hameze gutya, ushobora kwandikira ahangaha cyangwa se kwandikira ahangaha hejuru, hose biraguha ibisubizo bimwe. Uraza ahangaha twandikira hano hejuru tuhemeze. Noneho ikintu ugomba kwitondera, niba ari umunyeshuri wo muri primaire, wiga muri primaire ugiye kurebera, uratangiza ijambo primary ryandikwa gutya, cyeka muri kubibona akadomo SDMS akadomo gov akadomo rwa. So numara kubyandikamo kenshi birahita bizana hano hasi, kugenda mubona amalink menshi yafungutse. Naba ari segonderi, hano uratangiza ijambo secondary, hatangira ha primaire. Apana ntunakoresha primaire, hari hatangira ashyiraho secondary kugira ngo ube warebera umwana wiga mu gatatu. So ibtwagiye numara kubyandika nyine urakora search bisanzwe. Uri buze gukora search bisanzwe, barita bakugeza kuri page ya SDMS. Dore ahantu rero abantu bari kugira ikibazo na ahangaha kuri username and password. Ahangaha urahirengagiza, ahubwo uraza umanuka ahangaha hasi handitse ngo National Exam Services. Uhita ukanda ahangaha handitse ngo ibizamini bya leta. Tegereze gatoya i-processing, then urahita uzangaha hano hasi, urahita hafunguka tuntu dutatu. Haranditse private candidate, haranditse check result and make appeal. Turaza ahangaha handitse ngo check result, kureba result za wa munyeshuri. Okay, tuhakirike dutegereze. Utegereze ko bifunguka. Urabona ko hano biretse guprocessing, urabutegerejeho gatoya. So numara rero kubona ko byaje, barahita bakwereka nyine ugiye kurebera nyine ni primaire level. Ngiye ahangaha uhite wandikamo index number. Niyo mpamvu ugomba kwitonda, niba ari primaire urajya handi twandikiye mbere, urajya utangiza primary. Niba ari secondary urajya utangiza secondary, ukurikizeho biriya ndi kukwereka. So wenda urugero reka dushyiremo 446060 PR wenda 00 wenda 7 2024. Iyi ngiyi ni index number y'umunyeshuri wacu. Ujya ahangaha handitse get result. So nujya muri get result, urategereza. Ndi kubona connection ziri kugenda zanga rimwe na rimwe. Get result noneho urabona ko byagize byakunze, byamaze gukunda. Urabona ko uyu muntu afite amanota yangaya, barita n'amakwereka byose bigiye bitandukanye. So iyi niyo link iri kwifashishwa, na rindi banga ni iringiri. Ibihe byiza, murakoze.